turabasuje twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru y'igisupusupu yanditswe na Edi Rwibutso. Inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Tugeze ku gice cya 18 cy'inkuru yacu. Niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo bisanga kuri icano yacu. Ubwo duherukana mu gice cya 17 cy'inkuru yacu, nari mbonye message y'igisupusupu nsezera Clement mfata inzira ndataha ngo njye kumuvugisha ndahantu hatuje. Nari ngeze mu burindi yorosa hose ngo mvugane n'igisupusupu cyeza. Nari maze kumuhamagara kenshi atayifata. Isi mama cyeza byari ubuhoro. Reka dukomeze n'inkuru yacu. Ngindi tunatuwaje neza. Nasubije amerwe mu isaho nshakashaka ibitotsi, aho mbibone ndasinzira nongeye gukanguka mu gitondo ndasohoka ndinanura nitegereza ibyo mu rugo. Nyiraho hari uwasuhuje, byari ijwi ry'umusore. Nararyumvise numva atari ubwa mbere naba ndyumvise. Nkomeza ku irembo, mfunguye ka kugi nakubitanya mu maso na Enzo ndumirwa. Ako kanya njyewe bite byawe wowe kundamukiye Enzo, kuko nawe twabanye twitwa ko turi inshuti kweri? Njyewe ariko Enzo, uba muzima cyangwa mu mutwe wawe hari buri dafunze neza? Aka kanya wibagije byose uje kunjyajya ngo bakire ngo Enzo andi habe no kuza kundeba mu munyururu kweri ngo nanjye murire byibura umunsi umwe? Njyewe ese baranagufunze Enzo? Kumfunga gusa se ko ahubwo bamfungiranye? Ubu nibwo nkivamo, nturebe ukuntu uruhu rwabaye? Njyewe none se ko bafunga umuntu ngasubiza ubwenge ku gihe? Wasubije ubwenge ku gihe wibuka ubugambanyi bwawe? Wibuka ko wari wancukura ushaka kongera amaraso ya Caleb? Enzo ibyo byararangiye. Erega buriya mbere twari tubanye neza no kugitsupusupu byabijemo kikadushwanisha, naho ubundi dukomeze tubane nka mbere. Ubu nibwo ahubwo ubucuti bwacu bwatangira. Yewe icyo nicyo kikuzinduye kweri Enzo? Cyane rwose, cyandaje nijoro. Ahubwo se ko hari icyo nifuza kugusabura kinkorera? Njyewe ubwo icyo ni iki Enzo? Banza umbwire niba urakinkorera wowe gusa ubundi nkikubwire. Uragira ngo nyumvire ubusa? Njyewe ntabwo nakwemera kugukorera icyo ntazi. Niba kandi udashoboye kukimbwira, dore inzira n'umuhanda agenda uri kuntwarira umwanya. Enzo yakomeje kumpata kwemera ko ansaba icyo ashaka. Nkomeza nanjye kumubwira ko bidashoboka. Mbonye akomeje nkubitaho umuryango nkomeza mu rugo, mbanza guhamagara Ella nyitaba vuba. Ella hello Andi. Yewe yes hello. Bite se ko wisekesha ninde ugukirigise? Ella oya ntawe, ahubwo ndi kwisega ukuntu naraye ntubwe. Njyewe reka nguteringa mu bitugu nanjye nguseke. Ella komeza sha, uransika azamuka nanjye nzagusika amanuka. Ntacyo. Njyewe ariko rero nizere ko ibyo nakubwiye wabizirikanye. Ntuzongera rwose kwigunga. Buriya si utambona wari kwivana hari ukajya kwitegera moto. Ella ho muri byo wambwiye nabizirikanye Andi, naho ibyo kwigeza ku muhanda byo wakubwira ko nageze mu rugo ntanabizi. Njyewe ugomba kwitekerezaho Ella, birakwiye kandi nutinda nzagutekerezaho. Ndabizi karibu warayimpaye, ntabwo nzaba ndi kukwinjirira mu buzima. Twakomeje kuganira byinshi na Ella, byari bikwiye kandi kongera guhagarara iruhande rwe ngo anyegameho. Nyibuka inshingano mfite kuri we zo kumuhunza kugwa mu moshe no guseba ngo nanjye ntavaho nseba. Tumaze kuvugana nta kindi nakoze, narahagurutse nditegura nigira muri sport, dore ko hari muri weekend. Uwo munsi wose wabaye mwiza, naratetse ndajya ndahaga. Ubundi mwanya mu wacyeza nibwo bwa mbere navugiye kuri telefone igihe kirekire amatwi akaba umuriro. Uwo munsi nimugoroba sinzi uko nagize nshya ntireka mbe ntembera nk'abandi. Navuye mu rugo ngenda ntekereza byinshi. Ntabwo naburaga gutekereza papa ndetse na Kavava. Nibazaga amaherezo y'ubuzima bwacu buri imbere buteye amatsiko. Nageze ahantu hamwe hari hashungiye abantu benshi, nanjye ndahegera ngo nihere amaso. Sinzi uko narebye neza mbona ni wa musore nasanze ku kabari, akambwira ko ngo azi gukina cyane urusimbi. Yansaba ko muha amafaranga akankina nkabyanga. Namubaza cyiza tugashwana. Ubwo nabonye neza ko nari ndi hafi y'aho twahuriye bwa mbere. Yari yafashwe n'abashinzwe umutekano. Ntangira kubaza abari aho ko byagenze, bambwira ko bamufatanye ibiyobyabwenge. Muri ako kanya hahise haza imodoka, numva bavuga ngo uwo musore nta muntu umuzi. Umwe mu basore bari aho yahise avuga cyane, we mwabajije uwo yakorera agasesi ngo waparitse imodoka?
umwe mu bashinzwe umutekano yaramwegereye, nyuma y'akanya gato aragaruka, wa musore baramwuriza baragenda. Bamaze kugenda nanjye negereye uwari bosi we, akimbona ahita anyibuka. We afande, ni wowe? Karibu ica mu modoka ahubwo tube tumena habiri. Nicaye mu modoka dutangira kuganira, gusa njyewe icyo nari ngamije ko ari kumubaza amazina ya wa musore no kumenya icyo yakoraga naho bamujyanye. Yamaze kubimbwira byose ndamusezera, nagarukiye hafi ntabwo narenze aho nsubira mu rugo. Muri ako kajorojoro nibwo nakinguye ka gapangu buhoro, ndakomeza ngikingura mu gikari. Nakubise amaso umuntu wasaga nkaho antegereje, mu kureba neza yasaga n'umusore. Narikanze mpagara aho nari ngeze, ngira amakenga nitegura guhangana bibaye ngombwa. Enzo, Andi, ni njyewe wigira ikibazo wangu, ni njyewe tu, nagutegereje rwose, hari serivisi nshaka kugusaba. Nubwo wanyirukanye ariko nabonye nta yandi mahitamo mfite atari wowe, ndagaruka. Ndakomanga numvise nawe unyikirije nguma hano ku muryango. Njyewe ngo ariko wowe uruzuye kweri, kangahe nakwirukanye hano? Ariko ushobora kuba utanshaka amahoro, kwanza reka mvuze induru abantu benshi baze mbabwire ko mfashe igisambo. Muri ako kanya natangiye kuvuga cyane. Enzo, oya Andi, none se ubwo urabona ibyo byakumarira iki koko? Muri ako kanya wa mugore twari duturanye, umwe wumvaga igikome ngatanga abandi kuhagera, yahise ahahinguka. We, ni ibiki ko numva hano urusaku byagenze bite? Niba numvise neza numvise ngo umujura. Enzo, Andi, reka ngende rwose, nari nyuze aha ngo ngusuhuze. Reka ngende buriya na hejo tuzavugana, buriya nzakubwira ntaribe, buriya nta kibazo byanjye nawe. Enzo yahise afata umuhanda agenda yihuta. Muri ako kanya ntangira gusobanurira wa mugore uko byagenze. Njyewe nari nitahiye mvuye gutembera, ngeze aha nkubitana n'umuntu wari uhagaze hano, nsanga nuriye musore. We, uriya musore se ninde? Nuwahe? Umuziranye hehe? Natangiye kumubwira byose, mubwira uko byagenze ngo ibyo byose bibe. Amaze kumva byose, we mbega umusore ubu si kuko yatinyutse pe, agaruka imbere yawe nta soni? Erega agatinyuka akavuga, ariko nawe isoni ziramwica agenda n'inyumba. Njyewe ntabwo ari isoni, ahubwo agiye kubera mukanze ngo ngiye gusakuza mvuga ko mfashe umujura. We ese aha, reka ngende, nari numvise urusaku ntaha, ndavuga nti reka mpanyure numve. Njyewe urakoze cyane, urakoze rwose, nkunda ukuntu uba uwa mbere mu gutabara. ngo umubyeyi yaratashye, ndakingura mpinguka muri salo, cana itara nicara muri salo, nongera gutekereza umunsi wanjye, nongeye kwibuka amagambo yanjye na cyiza ndisetsa. Ako kanya ndahaguruka njya kuzimya itara, njya mu cyumba ndimiramiza. Mu gitondo nari mfitanye gahunda na wa mukobwa mbuyu yampaye ngo musokoze akabikunda, nkamuha nimero yanjye ngo abe ari njye uzajya uhora ubimukorera. Nanyarukiye ku kazi, nkigerayo nsanga yahantanze. We mbiga wowe nta gahunda yawe, ubu ni sangahe koko? Njyewe reka ndebera. We koko se ugiye kureba ku isaha? Njyewe ndabona ni 2:10. We none se twavuganye sangahe? Njyewe si 2 se? We none se iminota 10 yose? Njyewe yewe ntakubeshe umuntu ambwiye 2 mba numva arahagera nka 2:30 cyangwa 3 gutyo. We mbega uzi ko ushaka kunyibutsa ngo wa mugani w'isaha y'Abanyarwanda? Ubu ibintu byarahindutse, igihe nta mafaranga bigomba guhinduka pe. Njyewe nabyumvise, ngomba gukosora, nta kigorana nk'impinduka, ariko burya ibigoranye byose biba bifite ingaruka nziza. Narakinguye turinjira, ntegura ibikoresho byose, ntangira kumusokoza tuganira. Nagiye gusoza twisanzuranye, nta wundi muntu wari gukora uwo munsi kuko hari ku cyumweru nsoje. We wow, urabyumva kabisa, ubu bimazemo igihe kingana iki? Cyewe kwari gitora ugira ngo se sinkiri umwega? We wimbeshye, noneho tuvuge kuri kunyagiraho. Njyewe bisa nabyo, ariko we hajya wambwiye ko bitwa ndi? Njyewe wanyita uko ushatse, burya muri business wita amazina umuntu bitewe na service.
niyo wanyita imisatsi ntacyo byaba bintwaye we ok njyewe nitwa Sunny iwacu ni hano hafi ibyo se ntibihagije njyewe yego nanjye nitwa Andy Sunny ok sawa ubwo nzakuzanira abandi wigiraho niba nta kibazo biteye njyewe umva sha ayo mahirwe se Sunny yaranyishyuye aragenda nanjye ndakinga ndataha yinjira mu rugo nahamagawe na nimero nk'eshatu zimba zigiye mbamare ngo bazaze mbasukuze byarantunguye nongera kugira imbaraga burya ntawe umenya ibyo azakora neza ku kigero kiri hejuru keretse iyo wagize amahirwe yo kugaragaza icyo ushoboye wirengagije byose abo Imana yahaye guha agaciro nyakugabirwa iyo mpano bagatera agatoki cyiza twari twatangiye kuvugana buri kanya niwe twirirwanye uwo munsi twaraganira ariko nanze kumubaza nanone ibyo nabonye ngakeka ko ari musaza we uwo nari nabonye buriza bajyana kuwa mbere mu gitondo nazindukiye ku kazi nk'ibisanzwe mpasanga mbu yo kubahwa kuko yari mwarimu wanjye burya ukurushya icyo wumva ushaka kumenya aba ari uwo kubahwa kuko ubumenyi n'igino ni byo umuntu ahora aharanira mbuyo salama grand frère comment njyewe c'est bien ewana ejo mbuyo yambwiye kabisa buriya Sunny ntabwo ajya ahishira ko yishimye ngo wakoze akazi kose ibiro yagiyemo barashimye sana ahubwo se abakiriya ko bagiye kukwicisha akazi njyewe ibyo nta kibazo rwose ahubwo se amafaranga mbuyo bika wangu sinakubwiye ariko burya ntaribi njyewe n'ujya ukora ujya ubika gusa ugomba kumenyera era ye ubukode ibikoresho burya tugomba kubyishyura tukagumana ubwenge ku mwuga mbuyu yari wa musore usa n'uwanezerewe koko hari ubwo yazaga ku kazi yambaye k'agatambaro kanagana mu ijosi tukamuseka ariko kavuga ko nta kintu bimutwaye umuntu agomba kwimiza neza bitamubuza gukora akazi kamutunga umunsi wakurikiyeho nabwiye era ko mfite gahunda agira amashyushyu ariko nibwo bwa mbere nari mukinzi ibanga nari mfite ku mutima birumvikana yarababaye nahamagaye igisupusupu kinkibaza aho kiri kimbwira ko kijyamiye ntangira kwinginga cyewe Kiza mbabara basuzi ku kazi iwacu ndagukeneye cyane Kiza mbwira nyine ushaka ko nza kumara iki cyankura mu buriri kuko nkaza aho ngaho ndetse n'ubundi numvaga ntimereye neza njyewe kubera iki byagenze bite Kiza erega buriya hari ubwo njye nitekerezaho ngahungira mu buriri niho niyorosa hose nk'uko nkunda hatabona aho umutima wanjye wahungiye igihe kirekire njyewe mu mwanya ngo ukize iyo ngwagasi y'umwijima wiyizire hano sibyo gusabye nkomeje nakomeje kwinginga mpaka yemeye ambwira ko aje nahise nsezera era ndetse ngenda bigoranye ambaza aho ngiye nkanga nuriye moto feri ya mbere yari kwa wa mubosi aho naketse ko ari musaza wa Kiza yakoraga nta kindi nashakaga kumubaza aho uwamukoreraga yambwiye amazina ye ubwo yakoreshaga azi neza ko yibera mu biyobyabwenge akamugira inama ntiyumve yandangiye aho bari bamujyanye kumufungira navuyeho Kiza mpamagara ndeba aho ngura utuntu nihuta nsubira ku kazi nasanze ari kumwe na era ndetse yatangiye kwivumbura Kiza Andy ubwo si umbwira ko udahari nkabimenya aho kunyanika kuri iri zuba njyewe mbabarira ni ukuri ntacyo mfite cyo gusobanura ahubwo ngwino tugende Era yakomeje kubibamba yanga ko igisupusupu kigenda kitazi aho kijya byongeye kunyibutsa ibyamubayeho mu buzima bwatumye azinukwa gusa disi nakomeje gutakamba yemera ko tugenda kuko yanyizeraga icyizere ni kimwe mu bigutandukanye n'abandi umuntu yamenye nukigira uzaba uciye inzira nyinshi uzakirwa nyinshi kuko ari ubukungu buba mu muntu akamenya ko atunze nyamara ubutunzi abandi bazi batamubonaho njye n'igisupusupu twavuye aho ninjye wari umuyobozi we nongeye kwishimira uwo nari we muri icyo gihe ku mutima nkibaza ngo ndinde twavuye aho dufata moto twerekeza kuri gereza bari bandangiye amazina ya wa musore nakekaga ko ari musaza wa Kiza nari nayafashe mu mutwe twageze kuri gereza Kiza Andy ahantu nzanye bite kuri gereza ntabwo mbyumva ndetse reka nisubirireyo njyewe oya Kiza oya wigenda Kiza yasubiye inyuma mukurikira vuba mufata akaboko njyewe humura niki kiguteye ubwoba Kiza Andy
aha niho wahisemo ukifata ukahanzana ngo umpungishe agahinda. Njyewe yego Keza, mbabarira utuze umutima uraza kumenya impamvu nakuzanye aha hantu. Ntabwo twaje gusohokera aha, nkuzanye aha kuko hari icyo nshaka kumenya gusa mbabare nindamuka nibeshye. Keza yarongeye aranyiyaka ateye intambwe nongera kumufata akaboko. Naketse ko hari impamvu ashobora kuba atinya gereza kuko ntabwo ari ibisanzwe ku muntu wese. Nakomeje kumwinginga ambwira ko adashaka gutonekara yinjira muri gereza. Nakomeje kumubaza impamvu ariko akomeza kumpisha. Nyuma y'akanya katari gato ngerageza kumwinginga aratuza. Keza, anti, mbabarira umbwire igitumye nzanye hano. Ninsanga impamvu nzanye hano nshobora kuyihanganira ndemera tujyane. Natekereje kabiri mpitamo kumubwiza ukuri. Cyewe Keza, ejo bundi muri weekend nari ndi gutembera, ngeze mu nzira mbona ahantu hari abantu benshi bashungeye. Nanjye ndegera ngo ndebe. Nasanze ari umusore bafatanye ibiyobyabwenge. Uwo musore rero murasa cyane, bwari ubwa kabiri duhuye. Keza, ye? Umusore asati angana ati? Njyewe yitwa Kennedy. Keza, ntibishoboka. Kennedy, mana we, musaza wanjye Kennedy afungiye hano andi? Maze kwitsa umutima nahise mubwira ntuje. Njyewe Keza, nafashe inzira nkuzana hano ngo nkubwire ko nabonye umuntu muzi, ngo nkubwire ko nabonye uwo twahuje imbere nkabona isura yawe. Umunsi wa mbere mubura nabonye wowe, ntabwo nigeze mbikubwira. Uyu munsi nifuzaga kukuzana hano ngo nkure mu rungabangabo umbwire niba ari we koko. Keza yakomeje kubika amaso, sinzi uko byaje ndamwegera mwubura amaso nsanga yazinze amarira. Muri ako kanya umucungagereza yaraje. We, bite mwebwe ko muhagaze aha? Niba mutaje gusura mukomeze hirya hano ntabwo byemeye kuhagarara. Njyewe, afande, tuje gusura natwe. Ahubwo Keza, ngwino tugende. Keza yaremeye araza twinjira aho abandi banyuraga. Tugezemo imbere batangira kudusaka. Ibyo twari twazanye nk'ingemu barabisigarana. Ntabwo twamenye ko hari bitemewe. Twavuze amazina ye bamushyira ku rutonde. Twicara ahantu hamwe ngo dutegereze. Keza ntacyo yavugaga ndetse ntabwo yatumaga duhuza imboni. Yasaga nk'uwiteguye ikintu gikomeye kandi kuko ntabwo byari byoroshye. Hashize akanya mbonera kure Kennedy. Cyewe Keza, dore nguriya wa musore araje. Keza yahise ashiguka akimukubita imboni aramfata cyane arankomeza atangira kumbwira. Keza, mana yanjye we, niwe nukuri, reba ukuntu yabaye. Andi, tugende tuve hano, ntabwo nashobora kwihangana. Njyewe, ihangane Keza, aha hantu ntabwo byoroshye kuhaba. Ihangane tumukomeze aze tumuvugishe tumwereke ko atari wenyine. Muri ako kanya Kennedy yari atugezeho aza yihuta abwira Keza amutunganya cyane. Kennedy, mpereza ibyo unzaniye vuba aha, kandi ubwo wasanga uje gutyo nta n'icyo unzaniye. Keza n'ikiniga cyinshi. Keza, Kennedy, ubu kuko nta soni ufite zo kubura aha hantu, ubu ntabwo watuza nk'abandi ngo tuganire. Urucyari wawo ntuteze guhinduka. Kennedy, oya, ntabwo numva ukuntu waza kunshinyagura ko mfunzwe nta n'icyo unzaniye, cyangwa wibagiye ko mfite uburenganzira ku mitungo y'iwacu. Keza, nzaramuka mvuye hano tuzabyenga ari iminyagara. Keza, mwana wa mama kuko watuje, byibura ugaha agaciro ko nkugezeho, ukicuza ko ntako ntagize ngo ucururuke uhinduke. Dusangira akabisi n'agahire nkuru uko nshoboye dukomeze ubuzima, ariko kankukananira. Kennedy yabuze icyo avuga, yamarira arayagabanya atangira kureba hirya no hino amagambo yarashize ivuga. Keza, Kennedy mwana wa mama, ndeba ninjye mushiki wawe wenyine ufite. Mu bantu bose nzi ko nta n'umwe uzakugeraho usibye njyewe. Aho wantaye udashaka ko tubana, ubu ndakeka ko wicuza. Gabanya amarira umenya aho uri ubu. Kennedy, ariko ubundi wamenye ute ko ndi hano? Keza, ibuka neza, uyu musore ni ubwa mbere waba umubonye. Yaranyitegereje cyane hashize akanya gato. Kennedy, uyu niwe
we ndamubonye ndamumenya, uyu ashobora kuba ari we ngambaniye. Ndamwibuka mubwira ko ndi umuhanga mu gukina urusimba akanga kunyizera. Nta kabuza niba ndaburije kuko yongeye kunsanga hano. Cyiza Kennedy, uko ubikeka siko biri. Uyu musore niwe wakubonye bakuriza imodoka, niwe wagerageje gushaka aho bakujyanye. Tuziranyeho byinshi, umve ko ari we utumye menya aho uri. Kuba ari igice kimwe cy'amaboko yanjye n'imboni zindibira ntacyo dupfana. Ni ubugwari kuri wowe duhuje amaraso nasigaranye. Wahisemo kunyongera agahinda aho kukandinda. Kennedy, nakwinginze kira ntakamba ariko ukanga kunyumvira. Nagerageje guca bugufi kenshi wazaga wanyoye ibiyobyabwenge ugatwara ibyo ushaka hato ngo utanyirenze. N'ubundi amaherezo yawe nabonaga azabayo. Nubwo nakomeza gusenga Imana ngo icyo gikombe kizakikurenze. Kennedy musaza wa Cyiza agize ikiniga nawe bose amurira bazinga mu maso bakomeza kurebana. Hashize akanya barahoberana. Ngiye wabarebaga umutima wateye amaso kubagumishaho imboni ariko byaranze. Ndeba ku ruhande netse umutima. Mu gihe Kennedy yaragize ngo avuga arwana n'umutima, ifirimbi yo kugenda ibiravuze. Sinzi ukuntu byanjemo nihuta ngana hamwe badusakiye tugasigaho ibyo twari twazanye. Bwira umukobwa nabonaga wari ushinzwe gucunga abagororwa. Njyewe afande, rwose nari ngarutse nkwinginga, hano hari murumuna wanjye uhafungiye. Nari muzaniye ngema ariko mwatubwiye ko hari bitemewe. Nari ngarutse gutakamba. We wazanye iki n'iki? Njyewe iriya envelope iteretse hariya niyo nari nazanye. Mwareba kandi rwose mumfashe nabakora mu ntoki. We ushatse kuvuga iki? Njyewe urumva nyine nawe riga byakubaho. Ubuzima bwa hano burakomeye nawe urabizi, cyane nkawe mbona usa n'uwiteguye kuzaba umubyeyi. We wamenya gutereta kabisa. Ubiboneye hehe se ko nitegura kuzaba we? Njyewe simbona si impeta yerekana ko watowe mu bandi kwambaye. We uti nyambaye? Njyewe iyo ni rwagakoco yakoce urukundo rwawe karugumisha hamwe kuri uwo musore wahisemo umukobwa w'umutima nkawe. Ibaza uwo musore agize ibyago agafungirwa nka hano. We akira niba utangiye kuntajya iminsi. Njyewe urakoze urakabyara. Uwo mukobwa yampereje envelope nihuta ngana aho Cyiza yarari. Nasanze neza Kennedy agiye kwinjira, ndamuhereza agenda cyo. Twarikubiye turasohoka, twageze hanze Cyiza atavuga. Yari akigowe n'umutima, yari akigowe no kuvuga, gusa agerageza kuvuga gahoro. Cyiza, andi gusaba ikintu kimwe. Cyewe yego ndakumva mbwira, kandi ubusabe bwawe ni itegeko kuri njye. Kabone niyo yaba ari kidashobokera abandi, kuri wowe nakwitanga mu buryo ubwo ari bwo bwose. Cyiza, andi buri kumwe nanjye byibura umva iruhande ariko mbikubwiye. Naracecetse gato. Hashize akanya. Cyewe urifuza ko tuguma aho duhagaze se cyangwa? Cyiza, aho ariho hose andi ndifuza ko tuba turi kumwe gusa. Ndumva umutima wanjye udatuje kandi ni wowe wenyine nakwiyegamiza. Sinzi uko byakira ariko umutima ukomeretse utari womara gukenera umwizerwa, kandi kuri njye ni wowe. Cyiza yambwiye ayo magambo natungurwa, numva sinzi aho Imana intembereje gato. Hashize akanya ndagaruka. Cyiza akomeje kwishimira andi nawe ukomeje kwitwara umuntu agatsinda yo benshi bavuze ngo bahabwe ikaze n'umwiza. Ese mama w'umwijima wa Cyiza uzahunga ryari koko? Ubu se Kennedy azahinduka ku bwa mushikiye ko ibyo yamubwiye byamukoze ku mutima? Ntuzacikwe n'igice cya 19 cy'iyo nkuru yacu gisupusupu. Muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe. Mutubwire ko mukomeje kwakiriza inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Niba waracikanywe no kureba ibice bibanziriza iki, nabyo wabisanga kuri channel yacu. Kugira ngo izi nkuru zikomeze kugeraho mu wa mbere, ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. Jye na Redonato waje neza. Ibihe byiza.